amasomo ajyanye n'ubumenyi n'ikoranabuhanga hamwe n'imyuga n'ubumenyi ngiro niyo leta y'u Rwanda yashyize ku isonga muri gahunda yo kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Ibi binyuranye n'ibyo mu bigo bifite gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 ntibifite amashami yigisha ayo masomo, ndetse ubuhamya bw'abanyeshuri bayigamo bakumvikanisha ko naho ayo mashami ari hakunze kugaragara ikibazo gikomeye cy'ibikoresho. Abanyeshuri benshi baba bashaka kwiga mu bigo biri boarding kurusha daily, kubera ko ibigo bifite imyaka ya 12 usanga bidafite ibikoresho bihagije nko mu laboratoire byo kuba bakoresha muri chimie, muri biologie, muri physique. Ugasanga rero ibyo bigo bidafite ibyo bikoresho bihagije byo kuba abana bashobora gukora experiments. Nta amasiyansi menshi ari nka za biologie na physique bibaye bishoboka bagashyiramo na WDA bya hari uruhande rumwe byafasha. Ibintu byinshi bibona mu gitabo niwamenya ngo babivanga gute kugira ngo bakore ikiniki. Birumvikana hagize haramutse habonetse ayo laboratoire yafasha abanyeshuri, kuko ushobora gusohoka ukaba wakwihangira umurimo. Akenshi dusohoka tuzi muri machine, tuzi bimwe ibintu bike na bike, ariko akenshi tuba dukeneye nk'ibintu nko gukora ama program. Nubwo byinshi bavuga ngo iyo ugeze muri university nibwo ufata ukurikira ubu IT, ariko akenshi mbambona yuko wenda nko muri secondaire twasoza tukagenda hanze natwe tukabasha guhatana. Bamwe mu bayobozi b'ibi bigo bya gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 bavuga ko mu gihe cyo gusaba amashami muri Ministeri y'uburezi basaba amashami ahwanye n'ubushobozi bwabo ku bikoresho, bagatinya gusaba amashami y'imibare n'ikoranabuhanga. Bwe rero muri ibi bice by'icyaro usanga tugira ikibazo cy'uko amashuri badafite ubushobozi bwo kwakira abana biga amasiyanse, cyane ko nta laboratoire tuba dufite ibikoresho bihagije bijyanye no kwiga ayo masomo y'imyuga kugira ngo bakore practice, bityo bigatuma dufata amasomo agendanye n'ubushobozi buhari. Tugize rero n'amahirwe yo kubona ibindi bikoresho, tukagira ibyumba birimo ibikoresho bihagije ku buryo umwana abasha gukora practice akiri ku ntebe y'ishuri, byazanamufasha n'igihe arangije amashuri yisumbuye akabasha kubaho mu buzima butamugoye. Ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB bwemera ko muri aya mashuri harimo icyuho cy'amashuri yigisha ikoranabuhanga, imibare, ubumenyi ndetse n'amasomo y'ubumenyingiro, amasomo leta yashyizemo ingufu. Umuyobozi mukuru wa REB Dr. Irene Ndayambaje avuga ko umwaka utaha muri ibi bigo by'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 nabyo bazabifasha kubona ibikoresho by'ibanze kugira ngo abanyeshuri babyigamo bajye bitabira kwiga aya masomo leta yashyizemo imbaraga. Niba naye mashuri adashobora kugira bya byumba bya laboratoire, nayo tugomba gutangira kuyagenera icyo twiye kwita ngo kit. Ni ibisanduku bifunze ku buryo nibura n'umwarimu wigisha ubutabire cyangwa se ubugenge cyangwa se umenya muntu yabyifashisha. Mu gihe rya shuri ritaragira icyumba cyihariye cyitwa laboratoire, nibura bya bikoresho bikaba bihari bikaba bishobora gufasha umwarimu kwigisha neza. Birumvikana ko aho ngaho noneho bya bikoresho nimara kugera mu mashuri, nayo amashuri nayo ashobora gutangira gusaba noneho kugira aya mashami, ariko byaragaragaye ko ari icyuho. Gahunda y'uburezi bw'ibanze bw'iyi myaka yavuye ku 9 ikagera kuri 12 yatumye abana benshi bakomeza amashuri. Abasesengura iby'uburezi baravuga ko inyigisho zitangirwamo zikwiye kunonosorwa zikajyana n'icyerekezo cy'igihugu kugira ngo igishoro cyashyizwemo kibyazwe umusaruro ufatika. Jean Paul Turatsinze, I Kigali.